Nongiye kubasubiza cyane mwese mukurikira na Vesemende Rwanda TV dutangiye isomo kwiga kudoda season ya 14 episode ya 14 episode ibanziriza finale. Ni ukuvuga ngo turuko ryibibabi ryacu kuri ufunguye video bwa mbere ibino turabimenyereye ku bantu twatangiranye no modeli. Ni ukuvuga ngo ngiye gukora modeli yariyo yose cyangwa se amagerageri yose mbanza kukoreka ryarangiye. Akenshi hano mu isomo ryo kwiga kudoda akantu ko kandi mbanza kukoreka modeli yacu yararangiye. Ni mpamvu ari igihe ujya kubona nko ukabona natinze gusohora isomo wenda ho gatoya bitewe n'uko wenda rimwe nibwo nkirirangiza ndimo tegura irindi biranashoboka cyane ko natangira kuritegura gahoro gahoro nkajya ngenda ndibereka uko ritegura ndibereka ariko ntabwo byakonda banza kubereka ryarangiye ntayirangiza neza ntabwo naribereka n'uzajya mbona video imeze gutya ujye menya ko narirangije ahubwo ibi biba bisigaye nabwo nagomba ntuje mba ntegura akantu kamwe kamwe gahoro gahoro uko mbitegura ariko mbibereka iyi video buriya uyibagezeho uno munsi ushaka gusanga narayisobanura uno munsi cyangwa se naraye nyisobanura wenda nijoro ibina ni bimwe mu bice byaranze n'umoderi yacu irwa ati bira byose nagiye mbikwereka bino byose wagiye ubibona ntago ari ibi gusa n'ibi ngibi byose murabizi umuntu tugeranye hano ibi byose zo byaribyo ibi ngibi biri kwatangiranye episode ya mbere mbikwereka tugeze kuri episode ya 14 mbikwereka mukanya no muri finale nabwo ndatangira mbibereka mukanya turayirangiza hano tumu ryacu ni ukuvuga ngo rero tugiye gukomeza twagarukiye mukanya banza urebe bimwe mu byaranze n'umoderi yacu ibyo twagiye ducamo n'ibyo tutaracamo wenda nabyo urabibona ariko ibyinshi hano twarabirangije usare gisigaye ni ukundi ibara ryacu ryuzuye byose dore twarabikoze byose ni ugutunganya moderi twarabikoze dore byose byararangiye ibi byose twarabikoze n'ibi ngibi nibyo twarabikoze gusa nyine tugiye kongera tubikore mu kanya ku kaboko gusa turi kwihutisha video ubu ngubu kubera ko turimo turakora ibintu bimeze nk'aho biri kwisubiramo rero kuva biri kwisubiramo ariko tugiye kwikora mu kaboko biragenda tuguhaye ikaze kuri Vesemende Rwanda TV dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye turasifura bebiroke amariba ya moderi zose kandi zigezweho si ibyo gusa n'amakasi turakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo kandi ikindi tunigisha online moderi zose mubwira ati ngwino hano kuri Vesemende Rwanda TV ukore subscribe ubone byinshi byiza kandi bigezweho turabakunda cyane tugakiye kuko kaboko n'ubwa mbere tugiye gukora hano niyo mpamvu nakubwiraga ngo ibi byose ibi ngibi niryo twasozerejeho byo kubwira ati buri gashumi gafite kane kuri 13 utuno dushumi ngiye gutera ku kaboko hejuru nuvuga ngo wa mabare w'akaboko mbana kuyeho mwikata ngiye kongera muteri ariko muteri hari modeli wabibonye none ngiye kuba tafuge kara gashumi niyo mpamvu rero mwikata nkubwira teka dukureho kabiri ubundi hari umuntu ugakuraho akiri gukata ngiye ndamaze gukata ibipande mbikuraho kugira ngo ubibone neza ngakureho bibone ko ngakuyeho neza kwa rukuru nagakuraho bikiri mu ishushanyo nkagakuraho nshushanya ntumenye ibyo ari byo ariko nyuma wenda maze gukata nkagakuraho niyo kapfa ubusa kari agatambaro none ni ibintu mba ngiye gukora rimwe wenda izindi nshuro nkazajya ngenda mbikatiraho wenda nzabikwereka nabyo ariko nibura umenye ibyo ari byo umenye ngo niba nka sibi ndabikase kuko hari umuntu utabumva ikinyarwanda barahari benshi bankurikirana bareba iby'amashusho abahereza hano ni ugutera moderi narabikubwira nabwo ati ni ugushyiraho kari akababare ugasa n'akigonze kugira ngo iriya papure nigaragare kandi ugacururwa na hari hasi ko bireshya na kari agashumi neza hasi ntabwo iriya moderi ntabwo bireba bigomba kurenga ahubwo bigomba kurenga hano hejuru hari hano hejuru nyine hari ibintu bya ibintu nyine bimeze nk'ahantu umuntu asifira niho bigomba kurenga nkagahina kuri ariko nkagaragaza akantu k'agapapurine gatoya hariya ariko hari hasi nkacuka ko bitarenga ibi byose twarabikoze murabizi ahangaha ntabwo utinda ntabwo turi butinde kuko bino byose murabizi ahangaha turi gutunganya moderi yacu kandi abantu rwose bakomeje kubabwira ngo nonese ngo ngewe ngo mbonye ngo ugeze kure buri munsi nkubwira inzira wabikoramo kugira ngo ubone videwo zanjye ariko rero ngiye no kuzabikoramo videwo ngiye kuzabikoramo videwo nyibereke buri uko nzajya ntangira videwo mbaze gacishamo ari agapubulisite gatoya nkwereke ukuntu wabona izindi videwo zose nagiye nkora ndaje nzankuri video wenda mfate nk'amashusho y'ahantu ndi kubikora hanyuma nkubwira ati genda mujye muri YouTube yawe ujye muri Vesemende Rwanda TV ubyandikemo winjiremo ugende ukande hariya nurangiza uhite ubona video zose kugira ngo umuntu utajya upfa kubibona cyangwa hari n'abantu rega utaba uzi inzira zabyo ugasanga ndikubwira gutya bikagucanga birashoboka rero mwihangane mu isomo ry'ubutaha nzajya ngerageza mbitegure mbicishemo kuramba namamaza nabyo mbicishemo niyo hariya turimo gutera ibibabi byacu turabitera kugeza tugeze hariya ku ruhande neza
Shwa no kuyobara wenda babishatse ukareba yuko uri buze umubare urimo nuwo turi bushyire no kukindi babi byahandi kimwe nuko byarenga ho wenda ariko ntago byarenga nimbe babi byose bingana se uducumi tukabatunganya byarenga gute ni kuvuga ngo hano kuri kano gashumi kade naho ngiye kubitera kuko hose bigomba kujyaho kugira ngo hose bigendere rimwe ye naho ndatera akaba bikurya kamwe kamwe neza ku murongo bino byose rikora byiza umuntu ushaka kwaniganirira umuntu ugeranye kuri iyi episode ya 14 ni gute wambwira ko bino bibabi utabibonye neza utabizi ibi byose urabizi ubu ngubu ikintu utegereje kubona utegereje kubona modeli yacyo tuyirangiza neza ukabona nyikoretse ihagaze imeze neza icyo gisigaye naho ubundi ibibabi ibi byose warabibonye urabizi nakubwiye ati irambika akaba bikuriya papurini ireba hejuru iyi papurini bigomba gusa na kariya gashumi ireba hejuru nyine byose bikareba hejuru noneho ugahinaho akantu gato kagaragaza kariya gatenge noneho ugahita kukishamo kadodo kuriya kandi hasi ukahareshyeshya akaba kagahina kameze nk'akigoretse kuriya kugira ngo papurine yako igaragare kuko uhinnye ku buryo bungana ntabwo papurine yagaragara icyo gihe moderi waba uri kuyica imeri yanjye ya WhatsApp ngiye hasi nyandikira umbwire ngo ushyire muri groupe ya WhatsApp iyo groupe icamwa n'amasomo yose wabona umwanya none wakwiga wazawubona nyuma y'umwaka wazawubona nyuma y'imyaka icumi umva uzabisangamo muri iyo groupe wanyandikiye nkagushyira muri groupe kubera icyo ubigiye nshobora kukubwira ngo nyandikira ntubikore ugasanga hari abantu bari kunyandikira nk'uwo bavuga ati maze igihe gukurikirana ngo rero ngo mbese nkwandikira ngo nshyira muri groupe icyo gihe cyose umaze nkubwira ngo nyandikira wajya unyandikira hakiri kare koko kuba usanga ari nk'uwo umbwira ngo none se kuko mbona ugeze kure wampa episode zabanjirije hano icyo gihe rero warabikoze ugakora amakosa ntabwo nyine ndimo ndabarakarira ndimo ndagira ngo nkubwire ngo nyandikira hakiri kare nyandikira hakiri kare wowe wari umuntu uri kubibona none ahangaha ntanyandikire azanyigiye ko tugeze kuri sizoni ya 22 ambwire ngo wenda ngo sizoni ngo ya 17 ngwiriye ko ntayibona kubera iki wanyandikiye ngo ushyira muri groupe iyo groupe ko nta biganiro byinshi bibamo nongere mbwira abantu bambwira ngo kuki groupe tutayiganiramo ngo dusuhuzanye musuhuzanya se ko turi kwiga mu ishuri ibintu byo gusuhuzanya ntabwo mba nabisizemo ntabwo ari byo ni cya gihe uba usanga hari umuntu udashaka amamesaje menshi muri telefoni ye kwa kundi mesaje ko meze isona buri uko waje mesaje telefoni ye birasona mesaje zaba nyinshi ugasanga gurupe uyivuyemo da ngo irimwe akavuyo ugasanga abantu wenda gushyiramo amarinki biriya bintu mba nanze no kubikora mu rwego rwo kwirinda ibintu by'amarinki atajyanye n'ibyo turi kwiga urabona ibintu byinshi nkora n'ibintu bijyanye n'imyenda hari hano gukata moderi yacu mwarabibonye rero ino moderi ngiye kuyitera hariya kuri kariya kaboko niyo mpamvu mba nabifunze abantu benshi bajyamo bashyashya bahita bambwira none se ko nsuhuza abantu ntibikunde abantu rega si ngombwa ngo basohoze wenda gusuhuzanya ni byiza ntabwo mbyanze ariko mba nirinda akavuyo k'ibyo bintu amamesaje menshi atajyanye n'ibyo dukora ugasanga wenda umuntu ashyizemo nka komedi komedi se turi kwiga ibintu by'ubudozi kandi ibyo turi kwibandaho muri ino minsi ari byo turimo ugasanga umuntu ashyizemo wenda ibindi bintu utajyanye na gurupe ngaho wenda ugasanga wenda ni naho usanga abantu batoburira abantu ukavuga ati ngo bino bintu ngo ushoramo ngo uzunguka ibyo oya ibyo ntabwo nshaka njye kubyamamaza niyo mpamvu rero mbabwira ngo gurupe mba nayifunze ndayifunga ngiye ngashyiramo ibyanjye gusa mu rwego rwo kwirinda ako kavuyo kuko hari abantu bataba bagakunda wenda wowe urumva nta kibazo ariko witekereza ko we nta kibazo ku bandi bibabereye ikibazo niba buri umuntu aba yarayifunze ntabwo umuntu aba yaratangiye gurupe ifunze umuntu agera igihe akayifunga bitewe n'impamvu hano hantu rero ku kaboko tugiye gukeka urudodo twashizemo runo rudodo tugomba kuruca impamvu tugiye kuruca uraje uyibone kuko ntabwo ndi butereho moderi ngo yihishemo hagati kandi aha hose yafunze ku mpande turahishamo gute ntabwo nshaka gusirifira ndabizi ko hari abantu bahita batekereza ngo ndacomekaho moderi hejuru ngo nzasirifire oya birashoboka ko ibyo bintu wabikora pe simbihakanye ariko ntabwo tugomba gusirifira kuko dufite uburyo twahisha bigakunda reka buriya gusirifira nabyo nyine nabyo aba ari akantu k'akanenge ukuntu ariko nabyo ntacyo nawe se mu gihe nta yandi mahitamo nta kibazo ariko nabwo ubonye uko wabihisha nk'imbere ntibigaragare urabikora ko bibarisita bibita biba akarusho wongereho ngo cyane ushyireho na cyane iyi niyo mpamvu nkubwira ngo reka tuduce hariya kugira ngo tubone uko dutera hariya moderi yacu tuyihisha nk'imbere ibi byose ugomba kubibona aya ni amaboko abiri ngiye kuyagenzereza icyarimwe nanayaterera rimwe
kugira ngo turangizanye byose neza. Ntago natera kabo kumwe mwaragize urongero tusubize nyuma kwera kwa abantu benshi bahita barambirwa kuvuga ati kuko tabyemeshirije n'inyo. Ubu tujye kujya dusubira nyuma. Ugasanga bamwe n'abamwe baravuze ati ah ndongera kureba byarangiye n'umudi nabibonye. Oya nyimpamvu nange rero ntago nabyemera byuriye bakantu ko kandi birangize. Kandi buri gihe muramagirira inama ntago ngiye mba nikunze pe. Ngiye buri gihe murankugira inama nkubwira ngo nimba ushaka kuzamenya modeli nyinshi ukiga vuba kandi mu gihe gitoya sinkubwiye ngo wenda ngiyewe ngo nige muhanga wa mbere ku isi nzakugisha buri kimwe cyose wenda buri muntu wese bagiyumva ko arenze ariko ko byamera kose hari abafite ibyo baze kundusha simbihakanye hano ku kaboko kacu shaka nasinya hagati na hagati hariye uko akodera ngiye mbikora ku gipande ariko singombwa singombwa n'umuntu ushaka ndahera ku ruhande kimwe no kurahera hagati na hagati eh nabyo ntacyo birikwashye urabona ko hari akaboko kacu no kugahinamo kabiri kurangashyiramo kresidiri hagati na hagati ndaje tuganire mu kanya da hano kwiga bitaducika eh no kuvuga ngo kuko yewe bitambutse ntago nabigarura ubwo nyine biba birangiye kireka wenda nabishatse kubigarura kandi ntago mba mbishaka hano rero no kuvuga ngo kuri modeli yacu cyangwa se kuri bya bishumi byacu twamaze gutunganya naho ndashyiramo kadezeri hagati na hagati ibintu ushobora kubikora cyangwa se ukanahera ku ruhande n'ubundi modeli yacu ntabwo yasumbana cyangwa niko iva ku ruhande rumwe ikagera no ku rundi hirya gutegura modeli biro abantu baba bagira ngo ni ibintu byoroshye wowe urareba ukabona modeli iruzuye ukagira ngo modeli iroroshye akadeba yoroshye ndaje nkomeze nkugira inama nakugiraga hano ngeze ahantu ngomba gucunganwa naho bitaducika mba nshaka kugira ngo hatagira ikintu na kimwe cyagucika ugasanga hari ibyo utumvishe neza byose bibone unabyumve neza ugize amahirwe wenda ururimi ndi kuvugura rwumva neza nta kibazo hanyuma mbure no kukubwira kuko bitaza kuza kugucika rega hari abantu ndabizi iyo muri komenti ziza hano kuri YouTube hari igihe uri bubibone ukabona nk'umuntu w'umunyamahanga ndetse ngo ni ukuri ngo ubu se koko wasize mu gifaransa ngo wasize mu cyongereza ibyo nabyo bizaba mwihangane ni byose ni gahoro gahoro nshobora kuba wenda nabizobereyemo cyane ndi kuvuga indimi cyane ngo ngeze kure ariko se nzasobanura mu gifaransa koko ewe ni hatashi mwihangane ariko tuzabona n'ubundi buryo tubikore hano ngiye gufata za reziyeri nzihuze ariko modeli akaboko kacu hari ntagahindurishe noneho mfate ya modeli nyishyiremo hagati na hagati muze za reziyeri zose yaba reziyeri ku kaboko niyo kuri modeli zose nzihuze cyangwa nzisomanye hariya nako babivuga ngo ni kuzisomanya si wo mbaza impamvu babyise gutyo ubwo nyine niko dubisanga ariko babyita kwiga kudoda noneho numara kubihuza ucishemo akadodo kageze ku ruhande neza kuriya wabibonye ibi bintu barabibonye neza akaboko kacu kandi umenye ko gahindurije ntabwo gahinduye reba hari ahari ihingwa haba ari ku bubi noneho mu kanya nayo atanongera ngo ahindure kandi mwihangane ibintu bimeze nk'umoteri mwamwumvamo hano birumvikana reka none se ibintu bihinda byabura kandi mba ndi mu bintu by'ibimashini ukuntu uba usanga nyine ibintu bihinda bitabura hari nk'abantu baba bavuga ibintu bihindamo mu majwi bakibaza ibyo ari byo birumvikana mba ndi mu bintu nyine bifite tekinoloji imeze ukuntu nzakora videwo ndi gusobanura mubibone bameze nk'ayangiye nka ba basobanuzi rega mba nsobanura gutya ndeba amashusho ukuntu ngahita mbisobanura hano naho ngiye kongera mfuge ku rundi ruhande nzajya nkora amavidewo ndi gusobanura uyibone neza ukuntu amavidewo aba akorwa utazagera ngo ni ibintu biba byoroshye hari hano ngiye guhita nka tariya ni ukuvuga ngo bino bintu hano birarangiye igisigaye ngiye gukora uzi ari ikihe urashye nabyo bibone ni ukuvuga ngo hano kari akaboko kacu nshaka reka ngashyire ku ruhande mbaze nkone n'akandi bigendere rimwe nawe nkomeze ngo utere amatsiko wirinde gutaruka ariko hano bintu ngiye gukora hano ngiye reba hano kamaze hano rero biriya bipapuro se ko biri kumbangamira tubaze tubikureho uya hariya karahindurije akaboko kamaze nshyiremo amadere mpuzerezi yari harangwa imbere kuriya na hano kuriya ni ukuvuga ngo hano ni ahantu badubije ibidubuzo bisa ntabwo bigomberera ngo modeli ngo urayirebeshe aho wayirebesha hose n'ubundi haba ari ku bwiza ariko mu gihe cyagiye badubije ibidasa urebesha ibibabi byacu
ahantu hari igitambaro kiri buzogaragara ku bwiza ku kaboko cyangwa se ku gitenge cyanyacyo ku gitenge kigaragara ku bwiza akariho urebeshira mu ndiri naho ubundi hari akaboko kari dubu yaho warebesha hose arata kuba ari ku bwiza ufunge ku mpande rero nongera kubyibutsa ya nama nabagira kuko hano bigiye kwisubiramo kangubwire ya nama nimba ushaka kumenya modeli ukamenya kudoda ukagera kure njye ndakubwiza ukuri ntago nitaye kuvuga ngo inyungu zanjye ngo ndeba ngo mbone views oya ntago aribyo nishingikirije kuko n'ubundi ibintu biba byatangiye gahoro gahoro akenshi bitangira wishakamo ibishoro ukuntu ukavuga uti none se nzategurira abantu modeli gute ko mbona byose bitari ibishoro so ni yambaze nti ugasanga ni gutyo bimeze ariko njye ntago aribyo pe nimba ushaka kumenya modeli mwiza ukagera kure ikintu ngiye gukora byukurikirana akantu ko kandi yaba modeli yoroshye yaba ikomeye kuko ni wihereza ibintu byo gutaruka uzamenye ko nta nubwo uzagera kure wenda uziga umenye ujye ubona amafaranga ariko bya bintu byo kuba umucukumbuzi ugira kure wenda ushaka kuba umucukumbuzi da birumvikana umucukumbuzi ni wa muntu w'umushakashatsi nyine ushakashaka modeli utuntu kudushya wenda ushaka kwiga bisanzwe ariko nawe ntuzajya utaragurika uzajya ukora ibintu byoroheje nunakora ibintu usanga hari udukosa tugiye turimo kubera ko uba warabyize nawe wiyorohereza wa muntu utaruka n'umunini usabwa mu kudoda adoda ataruka ese gutaruka ni gute ntabwo ariko wakora urudodo ngo urudodo ngo ururimo rurataruka hoya ahubwo hari aho ugera ubona nyine hasa n'ahagoye ugasa n'uwiyorohereza cya gihe ugasanga hari amabintu utari kubahiriza nimba ushyize amapensi ndashyira mwe zihagaze gusa zitambitse si ngombwa ugasanga urabitarutse ugasanga nimba ujya gushyiraho moderi za dushumi ujya gushyiraho imyanya cyangwa se urabyegeye cyangwa se ugasanga ashyiramo gatoya kugira ngo yorohereze rero aho nta kintu wageraho kirenze pe niyo handi uzajya nawe ukora ibintu byoroheje ariko nimba ushaka kugera kure ushaka kumenya kudoda vuba akantu ku kandi hera kuri episode ya mbere iya kabiri iya gatatu iya kane iya gatanu ugere hano tugeze njyewe ni inama nkugiriye nzajya mpora mbagira iyo nama pe ndatekereza ko abantu benshi mwagiye mubona ibisubizo byiza abantu twagiye dutangiranye ibintu bya hano ngiye gutera amaboko nk'ibisanzwe ndahina akaboko mo kabiri kuriya bya moderi byarangiye ubirangije urahindura akaboko guhindura ni ibisanzwe noneho moderi ikaza inyuma bwa bubi bwose bugakomeza buguma mo imbere noneho nimara guhindura biriya byarangiye ndahita ko mpina akaboko kuriya nk'ibisanzwe mpime ya mibare ituma dutera akaboko ku iribaya episode finale iraje mu kanya ariyo episode ya nyuma hari umuntu uri kuvuga ngo utera amaboko ndabizi ngo ntabwo ndi bubirebe niyo mpamvu nyine utazagera kure cyane ntabwo ndi kugutega iminsi pe abantu batabanga ngo yewe ngo arimo aradutega iminsi ngo ntabwo ari umuntu mwiza ntabwo nshatse kuvuga ko ndi umuntu mwiza ijana ku ijana kubwereka abantu nyine niko bimera ariko nyine ntabwo nshatse kuvuga ko nabwo ndi kugira ngo wenda ngo utege iminsi ngo mbere ko utazabigeraho wanabigeraho simbihakanye ariko basi umva iyo nama ndi kukugira gera kure wihanganye ese kuki tumva ko njyewe nihanganiye gutangira runo rubuga mbwira umuntu wa mbere ati kora subscribe hariho subscribe zeru umuntu agakora imwe abo bantu twatangiranye hano barahari njye nanabatangira ubuhamya hano biriya no gukuraho ibipapuro murabizi fata agapeteroli bikureho bino bintu sinzirirwa nongera kubisubiramo si ngombwa ngiye gutera amaboko rero kugira ngo nyatereka baze mbikureho hakiri kare utaza kungora fata agapeteroli kawe unyanyageze hari ahatari igipapuro nyine ariko kiri ariko ku bubi uhindure vuba ngo hariya mo imbere hari igipapuro aba ariwe ushyira agapeteroli hariya kuriya numara kukahasiga kameze nk'akazengurutse ahantu hose kazaba kakoze harahita horoha nuko ari igipapuro cyita ko kivana reka tubonane mu kanya muri finale soda 15 nawe yaduma ntucikwe akantu ku kandi kandi wirinde ibintu byo gutaruka kuko utaruka bituma hari ibintu byinshi utabona murakoze cyane nawe mu kanya tuguhaye ikaze kuri press media rwanda tv dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye turasifura bebiroke amariba ya moderi zose kandi zigezweho si ibyo gusa n'amakanzu turakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo kandi ikindi tunigisha online moderi zose mubwira ati ngwino hano kuri press media rwanda tv ukore subscribe ubone na byinshi byiza kandi bigezweho turabakunda cyane